aranyishe we yega we umuntu aranyishe ya ibintu narayinkwiye rwose mbanza aribyo byanyishe mana we ya ariko we yega muntu we mana we sibo arakira gute we kanze njye njya kureba akantu nkabonde ko hakora ngara so ngubu nakora de siporo wenda hakaba hakirara yakomeje kwanga neza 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 ya nihataje ari ukuntu umuntu ajya akora de siporo wenda hakaba hakira munda neza neza ukagera gutyo ukazamura umugeri ukongera ukagarura ukongera ukabuzamura ukongera ukagarura ukajyana akaboko gutyo ukagira uku ukamanuka ukagira gutyo ibiri mu nda byose bigahita bivamo n'ibiyoga umuntu aba yanyweye atanariye buriya niyo mpamvu noneho ushobora no gutera cubo ugahita ukubita cubo gutya ukongera ukamanuka njye neza na karate burya iyo inzoga zigufasha ugorora abanza ukanazirabya ukazikubita ukavamo neza neza noneho ubungubu ndumva mbaye umusore noneho na pompaje ugahita uzikera ukajya umanuka ukongera pompaje na budomino niyo ushaka urazikora ukajya uzamuka ukazamuka ugatera imigeri yewe hano numva haratangiye koroha mwana we kanshaka ahantu nshyiremo ka enaji numve ko ndi bube umusore nshaka ahantu njye nshyiremo ka enaji